kw'isi yose duhumeka amahoro banyarwanda Kigali nziza ndorerwamo y'u Rwanda umva w'amahoro kapitale y'u Rwanda winuteterera wisangira wagukunze ntukagire irungu warakunzwe n'intore. Izi ndirimbo uzumvishe ushobora kugira icyo uhita utekereza, birumvikana ko ari byinshi mu mutima wawe. Niyo mpamvu bavuga ngo umuhanzi arapfa ariko ubutumwa bugasigara mu mitima ya benshi. Ni nayo mpamvu kandi uwo muntu yitwa umuhanzi. Nitwa na Ntirushwa. Uyu munsi tugiye kugaruka kuri amwe mu mateka yaranze umuhanzi Nyakwigendera Minani Rwema, benshi mwakunze kandi na n'ubu umugikunda. Yagiye kare cyane, yagiye ari yagitangira kariyeri nziza ya artiste. Imana imuhamagara vuba, n'umwe watumye tugira shock. Birababaje cyane kubona ko yagiye kare kandi yari afite ibintu byiza byinshi yashobora guha urubyiruko. Yari muto. Birashoboka ko bamwe ndetse yenda benshi muri mwe mwavutse yaratabarutse, ariko ibihangano bye byasigaye mu mitima yanyu. Ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka wa 2008 nibwo inkuru mbi yumvikanye hirya no hino ko Minani Rwema yitabye Imana aguye mu Buhinde azize indwara y'umwijima. Yararwaye umwijima kandi umwijima we wari warangiritse, byasabaga ko bawumukuramo hakagira undi muntu umuha igice cy'umwijima we. Birumvikana yari inkuru ibabaje kandi yashenguye benshi. Minani Rwema yari muto ariko ibikorwa bye byaramurutaga. Yari muto ariko ibitekerezo bye byaramurutaga, ibikorwa bye byaramurutaga, ntabwo wumvaga bijyanye n'imyaka ye. Aya namwe mu magambo yagiye agarukwaho na benshi hirya no hino mu bamukundaga ndetse n'abamukurikiraga. Uyu mugabo wapfuye asize umugore wari uteruye uruhinja kuko aribwo yari akimara akwibaruka, ni muntu ki? Uyu mugabo benshi bumva indirimbo ze yaba mu bukwe ndetse no hirya no hino bagasigara abasiganuza. Uyu ni muntu ki? Biteye intimba abanyarwanda ako gahinda bene mama kubyara igihumbi ukabura uwaguhamba. Mu mwaka w'1975 nibwo Minani Rwema yavutse. Avukira mu gihugu cy'u Burundi kubera amateka ya bamwe mu banyarwanda. Yahize amashuri abanza n'ayisumbuye. Minani Rwema yatahutse mu Rwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994. Atangira gufatanya n'abandi mu kubaka igihugu cy'u Rwanda cyari cyarashegeshwe n'intambara. Gusa ariko mbere gato yo gutaha mu Rwanda, Minani Rwema yabaye umwe mu bafatanyije n'ingabo zahoze ari za RPA mu kubohora u Rwanda, nk'uko umufasha we Umulisa Jackie Rwema abitangaza. Minani kugira ngo dushobore kumumenya, tumenye n'ubuhanzi bwe, tumenye n'uwo ari we, nuko ari mu bantu bashoboye gusiga umuryango we akiri umwana muto cyane, azafatanya n'indahemuka gutabarira igihugu, struggle yose ayibamo. Minani Rwema yitabye Imana ari n'umunyeshuri kuko yigaga muri kaminuza yigenga ya Kigali ya IERIC. Minani Rwema yitabye Imana asize umugore we Umulisa Jackie, bashakanye mu mwaka w'2003, bakaba bari bafitanye abana babiri aribo Agahozanyera na Rwema Kevin.
umuhanzi Minani Rwema akaba mbere yo gupfa yarigeze no kuba umuyobozi wungirije w'akarere ka Kanombe wari ushinzwe urubyiruko, siporo n'imyidagaduro. Uyu muhanzi Minani Rwema inshuti ze zivuga ko yahoraga azisetsa kandi agahoza u Rwanda ku mutima we. Bavuga kandi ko atazibagirana kubera uburyo yari umuntu ufite umutima mwiza. Ndibuka Minani turi mu Butaliyano, sinkubeshye nta Gitaliyano twari tuzi, ariko Minani namusanga ari muri groupe y'Abataliyano ari kuganira nabo, nijyo uravugana ngo nabamaze turavugana na bibiki kutazi Gitaliyano, akandeba ngo Ministère de Culturano, donc ngo ni Ministère ya Culture. Byahoraga ari urwenya. Igihe yaririmbaga Twisekera, nakundaga kumuseka, nubwo iyo ndirimbo uzayifata uyisohore tukabigira urwenya, ariko akabikora ugira ngo ni ibintu by'imikino, wajya kure ukabona bivuyemo ikintu cyiza gitangaje. Uyu Nyakwigendera Minani Rwema yaririmbye indirimbo zitandukanye zirimo nk'iyo yise Rubera, Twisekera, Amahoro, Marayika, Anje, iyo yaririmbiye umujyi wa Kigali ndetse n'izindi zitandukanye. Ntawashidikanya ko buri wese iyo ari mu bukwe akumva iyi ndirimbo yumva yishimye. Ni ukubera uyu muhanzi Minani Rwema n'ubuhanga bwe benshi badashidikanya ko yari umuhanzi w'umuhanga. Ndabibutsa ko twagarukaga kuri amwe mu mateka y'umuhanzi Minani Rwema watabarutse akiri mutoya, ariko agasiga asize ibihangano na n'ubu bikiri bishyashya mu mitima ya benshi. Nitwa na Cretin Hirushwa, aha ni ku Ibendera TV. Imana ikomeze imwakire mu bayo. Izo ntambara zudaca twarazirambiwe nyabusa, izo ntambara zudaca twarazirambiwe, amahoro